Yes, reka ngusuhuze kandi nkwifurize kugubwa neza. Iyi ni News Line Rwanda nk'ibisanzwe, murabizi ko twe tutajya dutana. Rero n'inkuru zigezweho kandi zicicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi hose. Ubu rero ni umuhanzi Itahiwacu Bruce Melody. Ubu rero ni umuhanzi Itahiwacu Bruce uzwi cyane nka Bruce Melody. Rero mu buhanzi yatangaje ko rero ko nubwo Kenny Sol na Ross Kana batandukanye na 155 AM, atazigera rero yibagirwa uruhare yagize mu rugendo rwabo, kandi ko abafata nk'abavandimwe bafite impano ikomeye mu muziki ndetse no mu buzima busanzwe. Uyu muhanzi rero ni umwe mu nkingi za mwamba rero za 155 AM, rero akaba ari nawe wagize uruhare mu kuzamura Kenny Sol ndetse na Element muri iri tsinda rero, mu gihe Ross Kana yazanywe rero na Element. Nubwo rero aba bahanzi batandukanye n'iri tsinda ryamufashije rero kwagura ibikorwa bye, Bruce Melody ashimangira ko bidakuraho umubano mwiza asanganywe na Kenny Sol ndetse na Ross Kana. Ati rero Kenny Sol na Ross Kana ni abavandimwe mu bucuruzi habamo ibitagenda neza bishobora gutuma umuntu afata indi nzira, ariko ntibikuraho umuvandimwe cyangwa icyubahiro mba mbagomba. Yongeraho kandi ko umuziki ari uruganda ruyoborwa ndetse n'amarangamutima, kandi bityo ko iyo abantu basangiye icyerekezo bibyara rero ibintu byiza. Nubwo rero ubu batari kumwe cyangwa se batagikorana, yavuze ko ahazaza hashobora kuzana andi mahirwe yo kongera guhurira mu bikorwa by'umuziki nyarwanda. Aragira ati rero bishobora kunanirana ko tutakorana muri iki kintu, ariko tuzakorana mu kindi. Ni akazi, kandi mu kazi umurongo ugororotse niwo tugenderaho. Ati ni abavandimwe bafite impano zidasanzwe. Yavuze ko rero ibitaragenze neza byari hagati y'abahanzi ndetse na sosiyete ya 155 AM, ariko ko bitigeze bijya mu buryo rero bw'umubano ndetse n'ubufatanye busanzwe bw'abo bombi uko ari batatu. Yasobanuye ati rero ni nko kuba umukiriya ampamagara ngo njye kuririmba ahantu mu gihe byagombaga kunyuzwa kuri manager, ntabwo ari ibintu bikomeye. Album ye rero imaze kumvwa inshuro miliyoni 40 ku mbuga zitandukanye za YouTube. Bruce Melody rero aherutse gutangaza ko album ye yitwa Colorful Generation imaze kumva rero inshuro zirenga miliyoni 40. Rero yavuze ko nubwo ari intambwe ishimishije, akiri mu rugendo rero rwo gukomeza kwagura ibikorwa bye mu muziki mpuzamahanga, kuko ashaka ko izumvwa n'abarenga miliyari 1. Ati rero biracyari urugendo, icyo mbasaba rero ni ugukomeza kuduha urukundo ndetse no kudukundisha abandi. Umuziki ugaragaza urwego rw'igihugu, niba abantu bawumva kurusha abatuye igihugu, bivuze ko nta mupaka rero tugifite. Bruce Melody yakanguriye abantu bafite ubushobozi bwo gushora imari, gushora ndetse amafaranga mu muziki, kuko ari urwego rufite amahirwe menshi yo gutera imbere kurusha uko benshi babitekereza. Ati rero umuziki ukorwa n'abantu benshi kandi utunze benshi ndetse n'abantu bafite amafaranga. Ati ndabasaba gushoramo rero imari. Hari rero amahirwe menshi yo kunguka. Mu kiganiro rero na BBM Mwezi FM, Bruce Melody rero yashimye cyane ubufatanye bwe n'itsinda rya 155 AM, avuga ko bose ari abantu b'inyangamugayo kandi bakorana urukundo. Yashimiye Coach Gael rero, umunyamategeko we, ndetse na Kenny Mugarura uyobora 155 AM rero, abita abantu b'ingenzi mu rugendo rwe. Ati rero hari byinshi bivugwa hanze ariko ntibimvura intege. Ibyo ngezeho rero hari abantu benshi mbifashwamo kandi tubikorana urukundo. Abavuga nabi abandi ndabasaba kubireka, hari inzego zibihana. Yasoje avuga ko amagambo y'abantu atamuca intege, kuko umuntu uca intege abandi akoresheje amagambo aba nta musingi afite, cyangwa se nta musingi afite mu rugamba, nta musingi afite mu rugamba rw'iterambere. Ati rero umuntu wakumva amagambo agacika intege ntabwo aba akomeye nyine mu rugamba arimo. Ibi rero yari amagambo ya Bruce Melody. Gusa ikindi wamenya muri 155 rero, umuhanzi Ross Kana amaze gusinyamo imyaka 7 rero ubu ngubu kabisa, amasezerano y'imyaka 7 Ross Kana amaze kuyasinya hariya muri sosiyete rero ibatunganyiriza imiziki yitwa 155 AM. Njye nari Emmanuel, iyi ni News Line Rwanda. Kora subscribe niba utarayikora, like and share ndetse na comment ni iby'agaciro kugira ngo tuganire.